mbere karande zaturutse kuri bo. Yego. Amakosa dufite, ubuzima tubayemo, ingorane turimo ni iz'ababyeyi batuzaniye. Noneho wa mubyeyi yabona ko umwana wabayeho agahita asubira kongera kuraguza no kongera guterekera no kumutwara mu bapfumu no kumukoreraho imihango. Muri make akaba guhambiranije n'ibyago kuruta uko wari wibereyeho. Akongera akakuduza. Sinzi kumva buriya. Umuhaye amafaranga yawe wakoreye kugira ngo yacunge, ariko arati umwana wanjye uyampaye abadayimoni batamuhiga, reka nkureho dukeya njye guterekera, njye kumuvugishiriza, njye ne mu bapfumu. Akumva arimo arabohora ibyawe, ariko kumbi arimo arakuzirika kurutaho, arimo aragushyira hasi. nawe ariko atirengaje. Nicyo navugaga numva sirasobanura. Ibi ni ibintu bikomeye gusobanura karande. Uruhare rw'ababyeyi mu kwangiza hazaza h'umwana we, hari ababikora babizi, hari n'abatanabizi. Amakuru abifite, akavuga ati umwana wanjye amafaranga ye ikanyagura umuti akabanza akayatongera, mbega kuko abagushakira ibyiza. Ariko ibyo byiza nawe uwo nguwo kandi twenda kuryamana, ahubwo tuzaryamana muri rya joro, turyamane muri kwa kwikinisha kutabaho, none nkora ibyaha bisa n'ibyo kandi bitakabaye. Kandi uwo tubana nawe raho umusizaho, ariko wambwira ukuntu umubyeyi ahamagara umwana afite urugo ngo nazabanza yiwe. Ibyo biroroshye, agira ngo amukumbura ko umwana bazibe kubyukunda. Ntabwo twabitindaho, ariko njye namutumira n'umukazana wanjye. Umukazana aramusiza, nkavuga ntigiye kuyo umunsi mbatekere muze mu rugo. Ibyo ni bwa bwenge n'ibindi bagambiriye gukora. Hari ahantu kandi siragitwa ngiye nzashwana nawe. Hari ibintu nkubwira by'ubwenge ntubyumve. Ngo ndabyo oya ntabyo wumvise. Nakubwiye ngo wa muntu nyina cyangwa se ari umukobwa yavuye kuraguza bati uriya mukobwa mugira umugore, ntabwo bazaryamana physical, ni muri esprit satanique, mu buryo bw'umwuka ari kurashyingiwe. Wa mukobwa nagera mu rugo uzajya umukora ati ntabyo nshaka. Birivuga ko birivuga cyane kandi kavuga ibintu byiza. No kuvuga ngo umuntu isazi nzima iruta intare gize gute yapfuye. Ibanyu barasambanye barabihisha, uvuga myenda barabihisha, byabahisha. No kwaguhisha bya bintu wa mwana agakora nazangaruka nazangiza. Uyu munsi wa none ugasanga umubyeyi mararakara, mu mwana yananiye, ariko naye mu buto bwawe ntabwo warananiranye, ntabwo wari shyashya. Yego. Kuki wifuza ko mbaho birenze ibyo wampaye? Ni ikibazo gikomeye. Mbere yuko mvuka habaye iki? Nyuma yo kuvuga se ubundi wakomeje ukora iki? Ubujiji buvanze n'ibyaha nabyo bikaba ingaruka ikomeye mu kwangiza ahazaza h'umuntu mu buzima bwe. Ariko ababyeyi bakabikora bumva bakora neza, naho nshaka ko mugenza. Ibyo ni uburofa, ni n'ubupfu bw'umubyeyi. Ubundi ibintu by'imyenda, ubundi umubyeyi mwiza yifuza ko umwana yubaka urugo, ariko bwa bukene n'ubujiji nese uragira ngo ntago ari ngombwa ngajye gusenya urugo rwo. Hari ubujiji uko ubundi iyo ushingiye umwana uyimukurikira, ushingiye umusore wimukurikira, mureke yite ku rugo nk'uko so ise yitaye kuri wowe. Harimo rero umushumba, hari n'undi wavuga ati ngewe nagiye muri uriya muryango, ariko mama w'umugabo nashatse ajya amubwira ngo aze kurya mu rugo mbere yuko azi iwanjye, aza kurya mu rugo. Umugabo banze ajye kurya kwa mama we, ajye kurya kwa mama we mbere yuko ajya mu rugo. Ko no gusenya urugo rata. Niyo nkubwira ngo urumva nizo zamba. Azo kore amasaha ntarenga ikiganiro. Ntagarenga rwose niko yareba. Njyewe icyo ndimo mvuga hano abantu banyumve neza, ni uruhare rw'ababyeyi mu kwangiza habo no kwangiza haza habana, rimwe batanabizi, batazi n'ibyo bakora, ariko hari abandi bazi ibyo bakora, bazi n'icyo bagambiriye, kuko bajya barogesha n'abana babo. Baranyagasana. Hari umuntu ugiye ntavuga ko yanyumva, arabizi, nzi ko akurikirana ibiganiro byanjye, yakumva pe. Oya arabikurikirana, ndamukunda, arankurikirana pe. Ubumwe bw'abera Ministries, amavuta akandagira amateka, ubuzima bugahinduka. Iyerekwa ry'umushumba Reverend Hambabazi Jean Baptiste ubwo yasengaga Imana, yamuhishuriye abantu benshi batsikamiwe n'amateka mabi. Imana yamubwira ngo genda ubasuke amavuta, ubuzima buhinduke, nabo bahindura ubw'abandi.
ubumwe bw'abera ministries ntabwo ari idini, nta nubwo ari n'itorero, ni umuryango wakira buri muntu wese akabohoka. Buri muntu wese mu itorero abohejejwe muri byo. Ubumwe bw'abera ministries, amavuta akangira amateka, ubuzima bugahinduka. Suje ngo haye ikaze ni kumwe bw'abera ministries, amavuta akandagira amateka, ubuzima bugahinduka. Reka nkwifurize kugira ibihe byiza, Imana ibane nawe, ibyo uri gukora byose nizere ko bigenda neza. Hanyuma ugashyiramo ekuteri cyangwa se ugashyira kuri TV yawe cyangwa se telefone bitewe naho uri kuturebera, ukareba ikiganiro ubundi ukanyurwa. Turagushimiye rero wowe uri kubikora, wowe wakoze subscribe, uri mu Rwanda, uri hanze y'u Rwanda, ntukabure ku mugisha w'Imana. Amazina yanjye ni Jerry, muri studio z'ubumwe bw'abera ministries na Prophet Silas turacyari kumwe, ndetse na Mushumba, bose barahabaye ku bwacu kugira ngo tugende tugira ibyo twunguka bijyanye no kubaho n'imibereho n'imisengere, ndetse no kugira ngo duhinduke. Mushumba, waramutse? Waramutseho. Umeze neza? Ndaho ndamahoro. Ejo twarebaga umwanzi wo mu muryango, twabonye byinshi, tubona n'ukuntu twabyitaho. Yego, uyu munsi rero uyu munsi ndagira ngo twige ku kintu kivuga ngo ababyeyi bananiwe bongeye batuzirika muri karande bwa kabiri. Tubonye abanzi bo muri famiye, noneho tugiye kubona n'ubwanzi bukorwa n'ababyeyi ariko batazi ko badukorera ubwanzi. Bitekerezeho. ntabwo bazi ko ari igikorwa kibi bari gudukorera. Umuntu Silas abizi. Reka tubwire. Sira, waramutse? Yesu ashimwe. Reka dusenge ubundi tutangire neza. Yego. Mana, turagushimiye kuri Imana yo kwizerwa. Tugiye kubana n'abantu bawe kandi ukomeze kutwuza imbaraga n'ubutsinzi n'ubuhanga nk'uko wakomeje kugenda ubiduha. Ubwiza bwawe bukomeze gukangana kuri buri muntu wese ukurikiranye ubumwe bw'abera. Turagushimiye ko ugiye kudufasha byose mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Ego. Nongeye kubasuhuza mbabwira ngo mugire amahoro y'Imana nyine nk'uko bampaye karibu, ariko nkunda kubivuga nsabira Mushumba kurama. Nawe Jerry, Imana iguhe kurama kuko abantu baragukunda, nanjye ndagukunda, twese turagukunda. Ego, twumvise ibintu bikomeye kandi byiza. Ababyeyi bananiwe, bongera nanone batuzirika kuri karande, badusubiza mu bibazo bitazakira. ubwo urumva hari ibyo twari dusanzwe turimo. Yego. Ariko mu kubishakira ibisubizo barongeye barabidusubizamo bazi ko aribwo badukemura ibibazo. Uyu mubyeyi arijya kubyara, akakubyara akabura mikoro, agatuma utiga, agatuma utabona ubuzima, ibintu bikanga, agashakisha mu buryo bwinshi butandukanye bikanga. Ababyeyi bananiwe bakagira aho banakureka, isi ikakubona na wa mwanzi wo mu muryango nawe agakomerezaho. Ababyeyi bananiwe, umuntu ahura n'intama. Iyo ababyeyi bananiwe, umwana nibwo usanga umwe yagiye ku muhanda. Ababyeyi bananiwe nibwo usanga umwe yigabije agakora ibintu bidakwiye kubera ko ababyeyi bananiwe. Nicyo rya jambo rikomeye cyane ridusubiza muri karande. Dusubiza muri karande, za mbaraga zo muri sokuru zikagenda zidufata tugasubira muri karande. Ababyeyi bananiwe ku buzima bw'umuntu, bakabura minerivare, bakaburayo imba wari kwiga imodoka bikaba biranze, nimba wari gucuruza bikaba biranze, nimba wari kwiga kaminuza ukagira amashuri atandukanye mu byiciro bitandukanye bikanga. Ababyeyi bananiwe bigatuma nawe wiyanga kubera za karande zitumye ugira ibyo bibazo bikomeye. Kandi izo mbaraga zishobora gutera umubyeyi akaba yananirwa atari uko hari icyo abuze, akaba yananirwa kukwishyurira ishuri atari uko abuze amafaranga, akaba yananirwa kukuremera ibintu bizatuma ukomeza mu rugendo atari uko abuze amafaranga. Ni ukubera ko ababyeyi bananirwa, hari imbaraga zabatera kunanirwa. Izo mbaraga rero kandi nazo ziba zirekereje kugira ngo zitere umubyeyi wawe kunanirwa. Nizimara kumutera kunanirwa, nawe bitume wiyanga, usubire muri za karande, bitume karande zikwizingiraho. Muri uko kwizingiraho zitume nawe wiyanga. Muri uko kwiyanga bitume wanga abandi, bitume ndetse niwanga n'abandi ibintu bihinduke bibe bibi cyane. Yego. Karande twashyizwemo n'ababyeyi kubera bananiwe.
bazi ko bari kutugirira neza kumbe bari kudukanyaga. Hari ukuntu najyaga mbona ihene abantu babaye mu cyaro cyangwa batunze ihene ukayizirika ikiziriko, yego, ntabwo ibizi kwiziritse, yego, ariko mu gushaka kwizirikura ikagenda ikiboha kurusha, igataka ikizengurutsa ku nshimangiro cyangwa kugira, noneho cya kiziriko kikageraho kigashira, igasigarana ikintu cyitwa kimwe gusa, ijwi ryo guhebeba, igasakuza, igahebeba, igataka, uje kuyireba nta kindi, ntago uje kuyireba ko yizengurukijeho icyo kiziriko, ntago yayizitura uko akizengurukijeho. Nanone ntugomba kukirandura, ntugomba kukirandura. Ni ukuvuga ngo rero ababyeyi bo ahubwo umubyeyi unaniwe iyo asanze wizengurutseho ntabwo arandura ya nkumangiro cyangwa aho ya karande muri ya karande yagushyizemo, kuko n'ubundi aba yarananiwe, aba yarananiwe ku manywa, aba yarananiwe nijoro, aba yarananiwe mu bihabamo, aba yarananiwe. Kandi ndagira ngo mu kunanirwa k'uyu mubyeyi, rega nawe karande zazamurusha imbaraga, zigatuma rero aduteza ingorane zo kunanirwa. Yego bashomba. Urakoze cyane, Silas arabisobanuye kandi Imana imuhe umugisha, ariko ndagira ngo ndebe uruhare rw'ababyeyi mu kudushyikiriza ababisha. Icya mbere, karande zaturutse kuri bo. Yego, amakosa dufite, ubuzima tubayemo, ingorane turimo, ni iz'ababyeyi batuzaniye. Noneho wa mubyeyi yabona uko umwana wabayeho, agahita asubira kongera kuraguza no kongera guterekera no kumutwara mu bapfumu no kumukoreraho imihango. Muri make akaba guhambiranije n'ibyago kuruta uko wari wibereyeho, akongera akakuduza. sinzi ukumva buriya umuhaye amafaranga yawe wakoreye kugira ngo ayacunge, ariko arati umwana wanjye uyampaye abadayimoni batamuhiga, reka nkureho dukeya njye guterekera, njye kumuvugishiriza, njye mu bapfumu. Akumva arimo arabohora ibyawe, ariko kumbi arimo arakuzirika kurutaho, arimo aragushyira hasi nawe ariko atirengaje. Nicyo navugaga, numva sirasobanura. Ibi ni ibintu bikomeye gusobanura karande, uruhare rw'ababyeyi mu kwangiza hazaza h'umwana we. Hari ababikora babizi, hari n'abatanabizi, nta makuru abifite, akavuga ati umwana wanjye amafaranga ye ikanyagura umuti, akabanza akayatongera, mbega kuko abagushakira ibyiza, ariko ibyo byiza nawe atabonye, ntazi imbaraga zabimwambuye. Niyo mpamvu kumwe bw'abera twigisha abantu gusobanukirwa, akamenya. Sinzi niba uri kumva. Kabiri ni ibyaha ababyeyi bakoze, bakubyaho ikinyendaro, bahabyaye mu bana batandukanye, kuko arabugera ugasanga hari abana bane badahuje base, hari abana bange badahuje ba mama wabo, kandi kwa suppose ko bagomba kubana muri urwo rugo. Abo ntibazakundana kuko ntibahuje na DNA uko bikwiriye, ahubwo hazaba intambara hagati yabo. Ibyo ugasanga ibyaha by'ababyeyi n'ibyaha by'abandi bibaye impamvu yo gutuma tubaho nabi, bakadushyikiriza umwanzi, maze isi ikaba yatubonye. Bakamurika amafaranga yacu, amashuri yacu, ati umwana wanjye w'umukobwa, ati murabona ko rwose yanze gushaka, reka ashaka amayeri, wamushyira udufaranga akajya kuturagurisha, mbega agakora ibintu ariko mu rwego rwe yumva akora ibintu byiza, ariko kumbi si byiza, ni bibi. Ucisha indasago, kagusegura utuntu bamuhaye, utwuduti, utw'uduhuza, utw'indagara, udufurunaka. Iyo rero ubyanga, banabigushyirira mu biryo. Rero kugira ngo ubifate utazi ngo ni ibiki, none se bakanabigusegura, ariko nta cyo bigutwara. Gusa ikibazo nta nicyo byakagutwaye, ariko kuko byatongerewe abadayimoni, kandi Satani agenda ku magambo y'umuntu yavuze. Yivuze ngo urimbwe kugira imbwa burundu kanamoka, ubwo ni nkaho bufunguye ringi, akagufungurira. Dore impamvu bikomeye nyumve, impamvu bikomeye nyumve neza. Agufungurira iyo link, ariko arimo aguhuza n'indi link utazi iyo ariyo. Ubwo umuca imbere agutaransifera ahandi hantu cyane. Ni ukuvuga ngo we icyo akora, ibyo umuntu ari buze gukora, ni ukuvuga ngo umubyeyi we azi ko arimo agirira neza umwana we, azi ko ari kumufasha ibyamugirira akamaro, azi ko ari kumufasha kwiga, azi ko ari kumufasha kugira ngo azabone akazi. Kabiri gatatu, ni ubujiji ababyeyi bacu badafite mu busobanukirwa.
ukibaza ngo uruhu rw'inka yapfuye uruhu rw'intare yapfuye rwafasha umuzima kandi isazi nzima iruta intare ipfuye. ntabwo ibyo byanditswe babibonye niko Bibiliya ivuga. niko Bibiliya ivuga cyane kandi ikavuga ibintu byiza. ni ukuvuga ngo umuntu isazi nzima iruta intare igize gute yapfuye. ibanyu barasambanye barabihisha uvuga myenda barabihisha byabahisha no kwaguhisha bya bintu wa mwana agakora nazangaruka nazangiza nk'uyu munsi wa none ugasanga umubyeyi mararakara mu mwana yananiye ariko naye mu buto bwawe ntabwo barananiranye ntabwo wari shyashya. yego kuki wifuza ko mbaho birenze ibyo wampaye? ni ikibazo gikomeye. mbere yuko mvuka habaye iki? nyuma yo kuvuga se ubundi wakomeje ukora iki? ubujiji buvanze n'ibyaha nabyo bikaba ingaruka ikomeye mu kwangiza ahazaza h'umuntu mu buzima bwe. ariko ababyeyi bakabikora bumva bakora neza. naho nshaka ko mugenza aho nashaka kuvuguruza kuri uyu muvandimwe bavuga ngo nawe ntabazi ko abirimo nabo baba barengana burya. ndivuga ngo ni uburyo bw'ubujiji ariko hakaba n'abandi bazi ibyo bakora kuko hari n'ababyeyi b'abagome batanga abana babo ku bushake cyane anazi ibyarimo cyane. uba niba nta munoza kabisa umutima ntawo biba bikomeye kwivanaho umuntu ngo uramutanze hano runaka none uwumujugunya muri tuwarete yaza akakuza yamushyira uwiyicira umwana wumva yamushyira se wamugana sobanurira. ikindi hari n'igihe bagutanga bafite umugambi wo gushaka gukira. wo kubona ubutunzi. ubutunzi burarikoze. urumva neza? yego urumva bafite uwo mupango. ibi bintu no kutari kubyumva ngo byakire kane ingo nyinshi ziri gusenyuka kubera ababyeyi. akakwangira fiance akakwangira umugabo umuryango ukanga umugabo wawe harya wa mugabo banza zisanzura gute? ndimo ndavuga icyitwa ubugome mu kwangiza amateka y'iki iyo abana babyaye. abana ku babyeyi. ikintu kitaba cyoroshye cyane. cyagize gute? cyoroshye. aha sira uri kubyumva. nishakiye umugore turakundanye umuryango uramwanze so bazamurongora so bazamuhahira wa mugabo azanyishimira umuryango azavuga ati n'ubundi wanyu baranyangaga. kandi mu bufiyanse ntubasha guhisha ibyo bintu. ntago wabihisha n'ibintu bigaragara. umugore akaza yahagera ati n'ubundi mwashwana ati n'ubundi naje mu muryango mutagize gute. urumva urugo rutangiranye amahoro ariko rutangiranye amahane yo muri famiye. urumva uruhare rw'ababyeyi mu kwangiza ahazaza hacu no gusenya icyerekezo ariko atari ubugome nubwo harimo n'abagome. njye hari umukobwa wambwiye ngo nyina aramwanga 100%. abo ni benshi. akakwanga yarakubyaye akakwanga yaraguhamagaye akakwanga yaraguhetse akakwanga buri gihe kwanga reka mene ibanga hano kuri kamera. buri impamvu akwanga nuko wanze kumvira ibyo ashaka cyakubonamo intago ngo ati ntazabyemera ko ntiwakwanga wagiriye kugisa. hari n'uwigeze kumbwira arambwira ati ngiye mu muryango nagiyemo ati maboko asigaye anyanga ati mpamvu anyanga ati umuhungu we ngo yamuguriraga ibitenge yamuguriraga buri kintu cyose none ati nimba ariyo mpamvu atakimugurira ati ngiye basigaye banyanga ati mu buryo bukomeye. ibyo ni uburofa ni n'ubupfu bw'umubyeyi utumva ubundi ibintu by'imyenda ubundi umubyeyi mwiza yifuza ko umwana yubaka urugo ariko bwa bukene n'ubujiji nese uragira ngo ntago ari ngombwa ngo ajye gusenya urugo rwo. hari ubujiji uko ubundi iyo ushingiye umwana uyimukurikira ushingiye umusore wimukurikira mureke yite ku rugo nk'uko so ise yitaye kuri wowe
harimo rero umushumba hari n'undi wavuga ati ngewe nagiye muri uriya muryango ariko mama w'umugabo nashatse ajya amubwira ngo aze kurya mu rugo mbere y'uko azi iwanjye aza kurya mu rugo rwe umugabo abanze ajye kurya kwa mama we ajye kurya kwa mama we mbere y'uko ajya mu rugo rwe ko ntabwo usenya urugo rata niyo nkubwira ngo urumva nizo zamba uza kure amasaha ntarenga y'ikiganiro ntago arenga rwose niko yareba tuganire njyewe icyo ndimo mvuga hano abantu banyumve neza ni uruhare rw'ababyeyi mu kwangiza habo no kwangiza haza h'abana rimwe batanabizi batazi n'ibyo bakora ariko hari abandi bazi ibyo bakora bazi n'icyo bagambiriye kuko bajya barogesha n'abana babo baranyagasana hari umuntu ugiye ntavuga ko yanyumva arabizi nzi ko akurikirana ibiganiro byanjye yakumva pe oya arabikurikirana ndamukunda arankurikirana pe ariko yitwara kiganiriyo ntabwo ndumva mu kanwa ari gushyuha ngo mivuge reka mpafate igitotoka ariko birimo barashyuha bivuze iki rero umubyeyi agafata impamvu ku buryo mu buryo bw'umwuka ko ari abapfumu babivuze batikana kazakubera umugabo mu buryo bw'abapfumu nturi umugabo mu buryo bw'umugabo kuri nyoko ahubwo mu buryo bw'imandwa n'ubuhanuzi bwo kwa shitani no mu buryo bw'abapfumu ukitwa umugabo wa nyoko kereka abakecuru nibo bajya babivuga babwira abuzukuru no barabitongera abapfumu ntabwo ushobora kuba uri umugabo we yazaca ariko mu buryo bwa mwemu ibyo nabyo bigira ingaruka urakoze kubivuga ngo umwana akora hagira ngo umugabo wanjye gusa nararagiye nyine nta mugore mfite ngo umugabo wanjye ngwino ndazi iyo umukecuru apfuye muhita manukana Yesu umugabo se niyo mpamvu umuntu abarota basambana abandi batagira umuntu akaryama akabona ko yiswe umugabo aha ni imvugo ariko ndavuga no mu rugero rumwe bati we kugira ngo mutere imbere mukire fata uriya muhungu mu buryo bw'imandwa no mu buryo bw'abapfumu yitwa umugabo wawe kandi ugasanga uwo muhungu sinifura mu rugo uwo muntu no mu rugo shani haribu biranga oya nose kumubira arahari ariko mu mwuka ubu mwisi y'abadayimoni afite umugore abangaba ashobora no kuba aryamye mu buriri akabyuka akikinisha kandi afite umugore n'umugore afite umugabo ngo arabasigaye babikora umwe akabyuka akagenda n'undi akagaruka nyine kuko uwo mwuka waratutse ntoya warahasanzwe nuko mutari mubizi umurumva igihe ntana urumva niba mu buryo bw'isi y'umwijima ndi umugabo wa igisi ubwo uwo nguwo kandi twenda kuryamana ahubwo tuzaryamana muri rya joro turyamane muri kwa kwikinisha kutabaho none nkora ibyaha bisa n'ibyo kandi bitakabaye kandi uwo tubana nawe raho musizaho ariko wambwira ukuntu umubyeyi ahamagara umwana afite urugo ngo nazabanza yiwe ibyo biroroshye bagira ngo amukumbura pati reka umwana bazi by'ukunda ntabwo twabitindaho ariko njye namutumira n'umukazana wanjye nkavuga ntigiye kujya umunsi mbatekere muze mu rugo ibyo ni bwa bwenge n'ibindi bagambiriye gukora hari ahantu tumwe kandi sinagiye rimwe nzashwana nawe hari ibintu nkubwira by'ubwenge ntubyumve oya ntabyo wumvise nakubwiye ngo wa muntu nyina cyangwa se ari umukobwa yavuye kuraguza bati uriya mukobwa mugira umugore ntabwo bazaryamana physically ni muri esprit satanique mu buryo ariko urashyingiwe wa mukobwa nagera mu rugo uzajya umukora ati ntabyo nshaka birangire yabyange yabivemo mujye muhora gusama ubundi asigaye ajye mu kwikinisha n'ibindi byaha kubera iki muri we santima ntikibamo kuko mu buryo bw'umwijima afite umugabo ni iki nakubwiraga ni kutacyumvaga ko wagiye uhareba none se kutagisobanuye ikintu nacyuza ko jeri bacyumvise ndacyumva mfasha kucyumva abantu bacyumve neza mwongere babarize niwe bakunda ni ukuvuga ngo nimba n'abakurikiye neza afite umubyeyi mu buryo bufatika nyine bw'umubiri ariko aragiye amutanzemo kwitwa umugabo mu buryo bw'imyuka mibi ariko umugore by'umwuka mubi ubwo rero nimba yarashatse ubwo ntabwo bizagenda neza mu rugo rwe ntabwo bishoboka
ikiriho ntabwo ugeze mu rugo ntibishoboka ufite mu mwijima wowe washyingiwe kandi bisaba deliverance. ibyo ngibyo nyine by'umwuka nibyo bihora bigukurura ukumva iwawe nta mugabo nta mugore nta bishaka yagenda mu rugo abantu bakora byo kwikinisha. ikindi ntekereza ko wenda abo ni ku bamwe bashatse, ntekereza ko babikoze utarashaka kuzashaka byazagorana. Oya burya banakuvugiriza induru ngo ushake kugira ngo bibe izina kuko bikurusha imbaraga igihe icyo ari cyo cyose. Ushaka umugore ariko urumva ntubukikontorora, hari imbaraga zigukontorora. Yego ubwo ni nka telefone irimo simukadi ibakontorora. Burya wibeshyaga kwambika impeta akaba kanabaye wajya gutekereza gahunda ati wanayijya amatsinge wahera ninjira sohoka. Siko abantu bafite ibintu ninjira ngira gute nsohoka. Abantu baratsikamiwe ariko mu mavuta akandagira amateka. Yego ubuzima bugahinduka. Twe turi tayari gusenya bino bintu mu mavuta akandagira amateka, ubuzima bukagira gute bugahinduka. Byose birashoboka. Kadusenge. Mana turagushimiye kuri Imana yo kwizerwa. Mu mavuta akandagira amateka tukandagiye imbaraga zose mu butware no mu bubasha. Mu izina rya Yesu Kristo, uri Imana ikomeye, uri Imana ihambaye, uri nyiribihe, uri amahoro yacu, uri ibyishimo byacu. Izi mbaraga zihiga umuntu wese zimukurikirana ahari, ahatuye, ahakorera, mu byicaro yicayemo, zikamurwanya, zikamutera, zikamuteza ubwoba, zikamusanga, zikamukoresha ibintu atagakwiye gukora kandi yari afite uburyo yabikora mu buryo bw'umucyo mwiza. Nizi mbaraga ndazikubita hasi, ndazirukana, ndazisenya, ndazimenagura, ndazikura ku buzima bw'umukobwa, ku buzima bw'umubyeyi, ku buzima bw'umugabo, umusore, mu izina rya Yesu. Mu imbaraga z'umwuka wera w'Imana ishoboye byose, ndakwinginze ngo ukore ibidasanzwe, wigaragaze nk'Imana, uhabe nk'Imana, urwane nk'Imana, utegeke nk'Imana. Ukuboko kwiza kw'Imana kuboneke ku muntu wese udukurikiranye, kuboneke ku muntu wese udukurikiranye. Turabigushimiye kuri nyiribihe, uri mahoro yacu. Ndasabye nizeye yuko ujya utegeka, ndasabye nizeye ko ujya utegekera muri twe, ukavuga ngo ndahagurutse nje kurwana, ndirukanye, ndasenya, ndamenaguye, ndigizayo, ndapfundikiye mu izina rya Yesu. Turabigushimiye ko byose ugiye gukomeza kubikora mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Muri make dusoza kino kiganiro cyacu, menya neza ko ababyeyi bikora kubwo kutamenya. Hari abakobwa bazi ibyo bakora, hari abikora bajijisha. Wowe ugomba guhagarara. Ibintu ni bitatu: no gushaka umushumba ugushumbye, ukabohoka, ukamenya ukuri, ugakizwa. Birakira kandi birarangira. N'umwanzi w'umuryango rimwe na rimwe ubizi cyangwa atanabizi abikora ku bushake. Umugisha w'Imana ubane namwe. Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Shalom.